Yes, nk'uko mubibona rero, ikipe y'igihugu Amavubi yakoze imyitozo, aho irimo yitegura umukino ukomeye cyane. So rero murabona ko hano umutoza arimo gutanga amawayiza cyangwa amabwiriza, agenda abwira abakinnyi ko bagomba kwitwara neza ku munsi match izaba yabereyeho, kandi bagomba gukora ibintu nk'uko yabibigishije. Nk'uko tubizi rero, n'umutoza mushyashya n'ubundi, akaba aje gutoza ikipe nayo isa naho iri gushaka itike y'igikombe cy'isi, ishaka kugera mu gikombe cy'isi rwose. Ikipe y'u Rwanda turimo tumaze iminsi tubona ari ikipe yitwara neza, ari ikipe igira amanota meza, ari ikipe idapfa gukangika uko ibonye. Ese umutoza araza kongera gutsinda? Ese umutoza araza kongera konganya? Reka duhange amaso iby'ino match, tuzarebe ese ni ibiki biza kuba birimo. Icyo mbabwira cyo ni uko iyi myitozo y'ikipe y'Amavubi irimo umukinnyi Omborenga Fitina wari wagize ikibazo cyo gupfusha umubyeyi, ariko kuri iyi match akaba ahabaye. Kuri iyi match azaba ahari ndetse no mu.